Minota yacu idashira hano tuzaririmbira mu ijuru indirimbo z'abakijijwe ntituzongera kubabara. Twateguriwe na Yesu, twasezeranijwe n'Imana, tuhitegereje twizeye kuko data yidufitiye, yuko data yidufitiye aheza ijuru, tuzahurirayo bagenzi, aheza ijuru, tuzahurirayo bagenzi. Umushoferi utwaye imodoka ya Korobiyari baramushaka ku modoka. Nongere nsubiremo, umushoferi utwaye imodoka Korobiyari baramushaka hanze. Murakoze. Tuzaririmbira mu ijuru indirimbo z'abakijijwe, ntituzongera kubabara, tuzashira agahinda kose, aheza n'ijuru, tuzahurirayo bagenzi, aheza mu ijuru, tuzahurirayo bagenzi. turagira ngo uyu mwanya umubiri tumaze kumanurira mu mva twongere tubabwire ngo nimuhumure, kuko ijambo ry'Imana ribisobanura neza. Ijambo ry'Imana ritubwira ko ahangaha ku bakiranutsi atari ugupfa ahubwo ari ugusinzira, kandi igihe nikigera bazakanguka. Kansaba umushumba wacu dusomera ijambo ry'Imana mu Bakorinto, ijambo kugira ngo rwose tumuherekeze neza, kandi nongere mbabwire ngo Imana ifite ibanga, igira ibanga ry'igihe cyacu cyo kubaho, ikagira ibanga ry'igihe abasinziriye aha bazakangukira. Reka dusomere iryo jambo, ahasigaye dukomeze. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 15:42. Dushatse kwahera ku murongo wa 40. Kandi hariho imibiri yo mu ijuru n'imibiri yo mu isi, ariko ubwiza bw'iyo mu ijuru buri ukwabyo, n'ubw'iyo mu isi nabwo buri ukwabyo. Ubwiza bw'izuba buri ukwabyo, n'ubwiza bw'ukwezi buri ukwabwo, n'ubwiza bw'inyenyeri buri ukwabwo, kuko inyenyeri imwe itanganya ubwiza n'indi nyenyeri. 42. No kuzuka ko bapfuye niko kuri. Umubiri ubibwa ari uwo kubora, ukazazurwa ari ukutazabora.
ubirirwa ufite igisuzuguriro ukazazuka ufite ubwiza, ubirirwa ufite utagira intege ukazazuka ufite imbaraga, ubirirwa ari umubiri wo kavukire ukazazuka ari umubiri w'umwuka. Niba hariho umubiri wa kavukire hariho n'umwuka. Uko niko byanditswe ngo umuntu wa mbere ari wa Adamu yabaye ubugingo buzima, na Adamu wa nyuma yabaye umwuka utanga ubugingo. Amen. Nabigiye kuvuga ngo haleluya, ariko nta nikizakuraho urwo rurimi. Nubwo mubona tumushyize aha, ariko ijambo ry'Imana rireruye, ryo riravuze. Erega mujye mureka ijambo ry'Imana rivuge, kuko Imana yo ntica hirya no hino. Uyu mubiri tuwubibye ari uw'intege nke, ariko uzazurwa ari uw'imbaraga. Tuwubibye ari uw'igisuzuguro, ariko uzazurwa ari uw'icyubahiro. Turagira ngo rero dusabe ba bandi bafite indabyo tugomba gushyiraho bazigize hano, kandi buri mukozi w'Imana wese arashyiraho indabyo agize icyo avuga. Nk'uko tubizi neza, aratambuka hano. Iyo ageze aha ngaha niho itandukaniro ry'abakiranutsi n'abandi basanzwe. Uko umuntu yabayeho, icyo yizeye nicyo kimuherekeza, kandi icyo asinziranye nicyo azazukana. Turagira ngo rero tuvuge aya magambo kandi meza. Uyu mubiri ubibwe ari uw'intege nke, uzazurwa ari uw'imbaraga. Kandi impanda nivuga, abasinziriye nibo bazabanza kuzurwa, natwe duhindurwe. Mwana wacu dushyize aha, impanda nivuga tuzamubona nk'uko ibyiringiro byacu bibivuga. Umubiri wavuye mu butaka niwo usubijwe mu butaka, ariko ubugingo bwa Patrick bwagiye ku Mana. Dufite ibyiringiro ko tuzongera kukubona, hahirwa abapfapfiriye mu mwami. Umukungugu usubiye mu mukungugu, ubugingo busubiye wabutanze, busubiranye wabutanze. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Umubiri usubiye mu mukungugu, ariko dufite ibyiringiro yuko tuzongera kumubona ku munsi w'umuzuko. Umubiri usubiye mu mukungugu aho wavuye, ariko twizeye ko tuzakubona ku munsi w'umuzuko. Amen. Umubiri ubirwa ari uw'igisuzuguriro, ariko azazukana icyubahiro. Ubirwa ari umunyantege nke, ariko azazukana imbaraga. Amen. Ubwo Yesu azaza tugahindurwa, tuzahura nawe uri muzima mu izina rya Yesu. Amen. Ngira ngo murabizi, niyo mpamvu umushumba yavuze ngo abashumba bigire hino. Iyo umuntu ari umukristo kandi afite inshingano zose iyo azihabwa, abashumba bagira icyo batura, ariko no guherekezwa kwe abashumba bagomba kwatura aya magambo. Reka rero n'umuryango nawo ushyireho izi ndabyo, hanyuma hasigaye mu kanya tuze gukomeza. Harabanza umufasha we, hanyuma hakurikireho imiryango yombi. Kandi humura, ntimutandukanye, hari ibyiringiro, kandi niyo yandirimba ivuga ngo impanda nivuga tuzabona abo twatandukanye. Humura.
mukomeze muhumure uzanyinjiza aho niyo nzakumenya zimukiza niratira imbere yawe niratire niho nzakumenya ukunzi zimukiza niratira imbere yawe Hallelujah. Zabona bera abantu
watubanjirije mbega ibirori mbega ibirori nzaruhuka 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 zibera mu mahoro iteka nzaruhuka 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 zibera mu mahoro iteka zishima cyane sinzita ku byo nsize mw'isi zanezezwa nuko mbonye Yesu amaso ku maso zishima cyane zishima cyane sinzita ku byo nsize mw'isi zanezezwa nuko mbonye Yesu amaso ku maso zishima cyane zishima cyane sinzita ku byo nsize mw'isi zanezezwa nuko mbonye Yesu amaso ku maso zanezezwa cyane zanezezwa nuko mbonye Yesu amaso ku maso zanezezwa zanezezwa nuko mbonye Yesu amaso ku maso zanezezwa cyane zanezezwa nuko mbonye Yesu amaso ku maso. Amen. Tuzanezerwa cyane tubonye Yesu amaso ku maso. Ariko haleluya. Muri imbyereza kuririmba ikorasi aravuga ngo muhumurabera tuzataha. Haleluya. Muhumurabera tuzataha. Ni ukuri kandi nta gipindi kibirimo. Yesu yagiye kudutegurira, abongeye kubategurira kugira ngo aho nzaba namwe no muzaba uko ni ukuri. Yateguye rero, hasigaye imanda y'Imana gusa tukitumbagira tukamusanganira. Haleluya. Tugiye kumva rero ya mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana, n'ubundi twagira ngo dukomeze tugende dukoresha abashyitsi. Pastor Kavuganya waturutse Muhanga aze asenge, hanyuma tuguhaye ikaze Revera Karuranga aze atwigishije ijambo ry'Imana. Reka dusenge Imana. Turagushimye Mana yacu, tugushimiye ko uri Imana ishobora byose, izina ryawe niryubahwe. Twabayeho kubw'ijambo ndetse dutaha kubw'ijambo. Muri kano kanya tugiye kumva ijambo, dusengeye umukozi waturanyije kugira ngo atubwire ijambo ryawe. Ni ijambo rigiranwa n'umutima utera imbaraga, kandi imitima irahanga yose ikeneye imbaraga zituruka ku Mwami Imana. Mufashe umurenge mugire neza, mwuzuze umwuka wera, avuge nk'ubwijwe nawe mu izina rya Yesu. Amen. Shimye Imana ko ari igihe batekereje ko nabaganiriza, ntabwo ari inyigisho ahubwo ni ukuganira. Ntabwo nzi kwira itara riri buze kumpa amahoro cyane, ariko ndaryihanganira kuko ibigeragezo ni byinshi, ntawananirwa na kiriya. Rero ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana mu kanya gato, kandi iryo jambo ry'Imana ntabwo ndibuze kuri basobanurira cyane, ko ntabwo iki giterane cyateguwe n'itorero. Iyo ari twe twagiteguye, tumenya ukuntu tubasobanurira, tukabigisha tujyanye n'umurongo wacyo, ariko iki cyateguwe n'Imana, kandi mwese muri ab'Imana.
Imana rero niri bubasobanurire amagambo yose tugiye gusoma. Ndagira ngo nze gusaba bari abagenzi banjye baze kumfasha. Ubundi nari nabaganirije turi hariya mu ihema, abarero nabahendahenze ngo nabo hagire uwabaganiriza barananira, kandi murabona n'igihe ufite imyaka myinshi muri bo. Umusaza rero iyo baguhase uremera. Nemeye rero. Ndagira ngo rero nsabe umushumba ansomera ijambo riri mu Batesalonike ba mbere ibice 4 umurongo wa 13. Namara kuhasoma ari buze gusoma na rya rindi twasomye kare. Byahishuriye Yohana ibice 14 umurongo wa 13. Dukurikire neza. Bambwiye ko ari iminota mike kandi ntabwo nshaka kwica gahunda. Dusome urwandiko rwa mbere rwa Pawulo n'Abatesalonike igice cya 4 umurongo wa 13. Ariko bene data, tidushaka ko mutamenya iby'abasinziriye, mutabara nka babandi badafite ibyiringiro. Ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, abari nako twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we. Iki nicyo tubabwira, tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza ku kuza k'umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye. Kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru arangura ijwi rirenga, hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana. Nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Nuko maranisha bari kubwirana ayo magambo. Amen. Uhagarariye aho. Ubaya magambo akeneye izindi nsobanuro ku ruhande. Byukuri usibye ko hari abantu bakunda insobanuro kurenza ijambo basomewe. Ubaya magambo hari ikindi ubaye utunze Bibiliya ugasoma aya magambo ukayuza neza, ugasenga neza, ukibwira mu mutima tutageretse handi magambo. Aya magambo nakunze kuyagarukaho cyagiye kare mvuga ngo mubwirane mumaranisha umubabaro kubwirana ayo magambo. Umubabaro ni ngombwa kandi umubabaro urahari, ariko ni umubabaro rusange. Nabibabwiye kare ko nta muryango n'umwe urupfu rutarakomangamo. Urupfu rwarakomanze mu miryango ahantu hose. Gusa twagize ingorane, abantu tugira b'abanyabwenge batinya urupfu kuturusha. Bundi rwagombaga kuba rwaratorewe za komisiyo, rugatorerwa n'ibintu bikomeye n'ubushakashatsi, nibura rwabananira ariko bakatubwira uko tuzajya turwitwaramo. Ariko mpamya ko umushakashatsi yenda wabitekereje atyo ashobora kuba yaratangiye gushakashaka agafata arabigeraho. Kandi burya ikintu cyaguhitanye undi nta kijyamo. Ni nayo mpamvu niya kigiyemo abari intwari. Ndagira ngo rero twibaze kuri aya magambo tumaze gusoma. Kuri bamwe murabyemera ko hari umuzuko w'abapfuye. Ku bandi ushobora kuba uzabyemera nyuma y'imyaka 3. Kuko n'ababyemera ntibavutse babyemera. Niyo kugira ngo ashire mu mwuka yarantegereje ngo abanza mpe umurage. Buriya rero urupfu rugira umuteguro. Rurategura, rukaziba ibyuho, rugakora ibintu byose, kandi hirya yarwo hari umuzuko. Hari ababyemera, hari n'abazabyemezwa niba mutinze kubyemera. Icyo nkundira urupfu rero nubwo atari inshuti yanjye cyane, ntawe rutinya,
ntawe rwubaha, nta muryango uruheza, nta n'umwe, kandi ntiruhimbira kukennye, oya ruhera ruhana. Uru rupfu tururebe neza, turwigeho neza, ngo turamenye tutababara nk'abadafite ibyiringiro. Ibi byiringiro ni ibi: ni ukwiringira k'uyu niba agiye yarabyawe n'ijambo ry'Imana, aho agiye ni heza turahazi. Nuko wasize nakomeza kwihangana azamusanga. Ibyo byiringiro bimeze bityo rero, iyo tubibwiranye tumarana umubabaro. Ndagira ngo noneho aze kudusomera na yandi, ariko mbanze mbabikemo ikibazo. Iki kinyejana gisigaranye imyaka ingahe? 74. Yongere kuyo ufite. Urumva iki kinyejana uzagicika? Iki kinyejana urumva uzahanyanyaza ukagicika? Iyo myaka yongere kuyo ufite, hanyuma urwane nacyo. Niba utazagicika rero wakora iki? Itunganye neza, kuko burya hari n'impamvu, kandi ntabwo ukwiriye kugendera kuri iri mvuze ngo ibyawe ubirye, ngo bwavuze kuri ase n'ubundi ko nzapfa ngo reka ibyanjye mbirye. None se iki kinyejana gifite imyaka ingahe? Nubimara se ntupfe, kandi iki kinyejana kigihari. Ndagira ngo ahubwo ukore kurushaho, kugira ngo noneho igihe nikinagera tuzakwirate ko hari n'icyo wasize. Soma rya jambo navuze rya kabiri. Bambwiye ngo ni iminota 10 n'ingahe. Ubundi nagombaga kubabwira urwandiko rw'Abatesaloniki. Rwanditswe ryari? Rwandikiwe bandi? Hari izihe mpaka ku rupfu no kuzuka? Ariko ubu ntabwo nabivuga ngo byose nzabirangize. Amasaha yacu ni make, kandi numvira ubuyobozi nk'uko banyumviraga kera. Nanjye nkiyoboye. Yego mushumba. 14 ibyahishuriwe Yohana 13 haravuga ngo, numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti, andika uti, uhereye none hahirwa abapfapfira mu mwami wacu. Umwuka nawe aravuga ati, ye, ngo baruhuke imihati yabo, kuko imirimo yabo ijyanye. Ariko buhagaze gake. Yego. Amen. Kandi nkunda ukuntu usoma. Waramuka tumvise uri gusoma, yaba afite ikibazo yivukaniye. Ariko urasoma rwose kandi usoma neza. Aya magambo avuze ngo iki? Mwe mukurikiye neza, nanze ko haza kuyasoza aho yatangiriye mwibagiwe. Haravuga ngo iki? Andikuti. Andikuti. Uhereye none hahirwa abapfapfira mu mwami wacu. Urupfu rujemwe amahirwe ruti. Ubu ko mubona n'umubabaro uhari, urupfu dukwiye kurubaramwe amahirwe. Urupfu rukwiye kubamwe amahirwe. Ariko se wabigenza ute niba byaravuzwe utaravuka? Bikaba byaravuzwe n'Imana yakuremye. Hahirwa bapfa, bapfira he? Mu mwami wacu. Mu mwami wacu Yesu Kristo. Abo ni bo abanyamahirwe. Ugwa hirya ye ibi ntibimurora. Ikibazo si ugupfa, ikibazo naho ugwa. Ikibazo si ugupfa, ikibazo naho upfira. Somo yarangize. Hahirwa. 14. Umwuka nawe aravuga ati, ye, ngo baruhuke imihati yabo, kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye. Hagararaho. Ubundi Imana igira ibanga. Nk'ubu abantu tugiye ku murongo bakavuga ngo imirimo y'umuntu ni mujya inyuma. Imirimo y'umuntu igenda imujya inyuma. Kaba kabaye. Usibye ko jewe ndabizi ko neza ko abanyarwanda muri abahanga, iyo umuntu acumuye agasaba imbabazi arababarirwa, ariko iyo adasabye imbabazi abahinyuye Imana yamuremye. Ndagira ngo rero twongere turebere ijambo hahirwa bapfa.
bapfira mu mwami wacu. Bene abo rero imirimo yabo ntabwo ibaherekeza ijyana nabo. Bamwe bavuga ko yabaherekeje, ubwo yabaherekeje yaranagarutse, ariko ubundi ijyana nabo, bakajyana bakabana. Umuntu afite misiyo mu isi, hari icyakuzanye ugomba gukora, ni imirimo kandi myiza. Bagira ngo rwose mbibumvishe neza, ni imirimo kandi myiza. Naho ingorane zihari, naho ibibazo bihari, ariko buri wese amaranire gukora neza. Uravuga uti kabishwe utubwiye ibyo, uguwe neza, uri n'umushumba, uri n'umukire da, ubu ko wambara sinkuzi. Ariko reka nkubwire, hari umunsi nari mfite abana bose 7 bapfira icyarimwe, ntihagira n'umusigara. Wumva ukuntu nari meze icyo gihe, ndi mu nzu ivuyemo abana 7 ntasigaranye na kamwe. Ubu se urumva ibyo nkubwira ari ukugukina ku mubyimba? Nzi uko urupfu ruryana, nzi n'ukuntu rutera isoni iyo rukumazeho abantu, nzi n'ukuntu ari rubi rukwambura ijambo. Ariko nzi Yesu mwiza usimbura umubabaro akaguha umunezero. Nzi Yesu winjira mu cyuho cyaho umuntu yavuye, icyo cyuho kikazimangana. Yesu yanzibiye icyuho cy'abana 7 bose bashize. Ubuse sijye ukwiye ahubwo kujya nigisha ahantu bagize ibyago. Erega kabishwe mbigishije nuko nzi ibyago ibyo ari byo. Ni nayo mpamvu nkubwira ko nta bundi buhungiro buhari. Uhungiye muri Yesu nta kibazo, nubwo waba utaragenda ugabana n'abandi miruho, ari kugira n'umunezero mu mutima. Nayoboye itorero rya Bibare, abantu baza bakabona ndaseka, bukeye abantu bakajya baganira ngo ariko buriya koko abaseka, kuko bari baramenye ibya ingorane nagize. Noneho babona nseka bakibaza niba nseka koko. Ariko se koko mwebwe uko mubibona murabona naseka? Ntabwo ngambiriye kubasetsa. Uyu mwana wanjye namubwiye ngo nahumure, niyo abantu bagenda, Imana yatumye uza ukavuka, yamaze gutambuka neza, ubu ibyuho yarabizibye. Ahubwo ikibazo gihari ni ukumenya uburyo uzajya uganirizwa n'abantu bahuye n'ibibazo. Ejo bundi mperutse kujya gusura umwana wari gushyingirwa kuwa 4, apfusha umufiyansi we kuwa 2. Njya kumusura, ntawe se mwumvise wari gushyingirwa kuwa 6, imodoka ikamugonga kuwa 3. Uru rupfu rufite ukuntu ruteye. Uru rupfu ntabwo rufata horoshye, rufata hababaje. Ariko ndagira ngo nkubwirege nkuguha ubuhamya, ntabwo tugomba guheranwa n'urupfu. Turi muri misiyo twahawe n'Imana isumba byose. Hirya y'urupfu hari ubugingo buhoraho. Hirya y'urupfu dufite imbaraga zitwambutse. Umuntu we ntabwo yapima, nta nubwo yakwambuka. Ariko ndagira ngo mbabwire ko hari aho abantu bakureka, hakaba naho abantu bibwira ko birangiye, ariko nye n'iby'Imana bikaba bitangiye. Abantu benshi mu Rwanda mufite ubuhamya, ariko umuntu utarakabakabweho n'urupfu ujya uceceka ntukagire icyo uvuga. Hari abantu bagiye bakabakabwaho n'urupfu neza bakarwumva, kandi bene abo bazi Imana yabakijije iyo ariyo. Nkunda umuntu iyo yari umukene cyane bugacya akaba umukire cyane, akira kuri byose ariko ntakira ubwoba. Ahora afite akoba kaho yahoze. Kubera icyo ako koba gahoraho n'akaga yagiriye mu bukene. Natwe rero iyo twakubiswe n'urupfu
byange bikunde umuntu naho yakwiterera hejuru aba afite akoba ka rwa rupfu. Uru rupfu rero nimureke turufatira ibyemezo, dukora imirimo myiza, duhagarare neza, imirimo myiza idaduherekeze. Urupfu tuzarutoroke kuko rurashaka kuzatujyana mu muriro, nirukebuka ruzasange twarakoze imirimo myiza, twaragiye mu ijuru. Imana ibaha umugisha. Ndagira ngo gusa nguha akanya ko kubitekerezaho. Nabwiye umushumba wanjye ntabwo ndi butinde rwose, kandi arabizi, kandi ni igipimo nzipimiraho. Hari ibipimo bitatu nzipimiraho. Icya mbere, nindamuka natangiye kurondogora nzabimenya, sinzajya mbakundira kwigisha. Icya kabiri, ninanirwa gutwara imodoka nzatangira kumenya ko nashaje, kuko ubu ntwara imodoka kandi iyo nyitwaye ndavuga ngo ariko nahari umuntu yahaca, kuko urupfu ruba hose. Jobuni narayitwaye, inkangu imanuka ruguru, imanutse ruguru inyuma yanjye hari imodoka, shyiramo ka kandi bajya bashyiramo, ndakomeza ndigendera, inkangu ndayisimbuka. Nyisimbutse abari inyuma yanjye nibo bari bafite amamodoka akomeye, amavewiti n'ibindi, bo baraparika kubera ubwoba. Ntabwo wapfusha abana 7 icyarimwe ngo ugire ubwoba. Ubundi giye mbona ninapfa umuryango wanjye mwiza nzaba nkusanziriye, ariko ubundi murinda murira mwagize ngo iriya hari umuryango muto. Oya, nawe byitekerezeho. Sogokuru wawe se yari, sogokuruza se yari, iso ntiyagiye, nyoko ntiyagiye, ubwo kujya aho abo bantu bari bidutwaye iki? Ariko noneho tujyeho twarakoze imirimo myiza, kuko nidukora nabi dufite akaga ko gupfa kabiri, ariko nidukora neza Imana izaduhemba. Amen. Nshuti zanjye nimuhumure, ariko cyane cyane uyu mwana wacu ubu yatangiye kuvuga ati Mana yanjye iyo mbimenya simba naranashatse. Nanjye nuko navuze, naravuze ngo Mana yanjye iyo mbimenya simba naranabyaye. Ntugire ngo ni wowe bitekereje wenyine. Ubu yatangiye gutekereza atari koko abantu bashatse imbere yanjye baracyafite abagabo, none jewe aragiye, ariko hari n'abashatse nyuma yawe bababuze. Humura rero ni rusange, kandi uriya mwana asize utekerezaho. Hari abana twagiye duterura mu mirambo ari uruhinja ruryamye hejuru ya nyina ari intumbi. Ubu nibo ngenda ngasanga bayoboye ibigo, bayoboye ibindi. Humura sha, Imana izamurera. Uzarererwa n'Imana, Imana izaziba icyuho. Kandi mbabwire nk'itangazo, umuntu wese areke Yesu ajye mu cyuho afite, Imana ijye mu cyuho ufite. Imana izatambuka neza, izabikora neza, kandi umwami azakubera igisubizo. Dusenga Imana. Mana isumba byose, turagushimira ko hari umuzuko w'abapfuye. Turagushimira ko imirimo yacu itazasigara mu isi, imirimo yacu tuzajyana nayo. None abangaba bari imbere yanjye ubahe gukora imirimo myiza, kandi udufashe muri ibi birori by'umwana wacu. We yaje yagusanze, natwe dufite umubabaro, ariko nubwo tubabaye uduhe n'ibyiringiro, byiringiro bidakoze isoni, byiringiro byo kuzamubona. Mahoro yawe tuyumve, Mwuka Wera duhumurize, kandi mu bihe bikomeye tujye twumva ijwi ryawe. Urakoze kuko uri umwami, urakoze kubw'ijambo ryawe, icyubahiro gikomeze kuba icyawe. Tubisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha, kandi Imana ibashoboze. Mwihangane cyane. Imana iguhe umugisha kubwo ijambo ryiza ry'ibyiringiro no guhumuriza, kandi no kutubwira aho duhungira urupfu kari muri Kristo Yesu. Murakoze cyane. Twebwe iminota yacu turayijyana neza, twavuganyeho na MC, nta munota n'umwe turaza kurenzaho. Igihe cyanjye nsigaje iminota 5 kugira ngo muhe nawe iminota 30, nawe nagara yirenza. Turi muri rusengero ngiye ufite vora nayigezaho, ndabwira ntihagararira aho ngaho. Muri iminota 5 tugiye gukora iki? Nuko turi aha ngaha ni umuco gufasha.
ibyo byuho twavugaga byose ni amafaranga bibiziba. Ndabizi ko hari nimero zagiye zitangwa kugira ngo abantu bacisheho inkunga, ariko turi aha ngaha dushyiraho igiseke, hanyuma tugashyiramo inkunga, niko twabyita, bagita ngo ni peteroli, ariko aha ngaha byo ni umuco, ni ibisanzwe. Turasaba ko baririmbye impuzamakorari, kuko narebye nsanga nimvuga ngo korari mushobora kubahagarika mugezemo hagati ugasanga ni ikibazo, mwareba indirimbo muhuriyeho mwese mukayiririmba. Ariko sinzi, ejo mu ndirimbo yatubwiye mama Ariane yatubwiye ngo hari indirimbo 214 twayiririmbye, ariko avuga n'iya 4 mu gakiza, niboneye urukundo rw'umukiza, numva twayiririmba rero. Niboneye ngaho mwagurutse, hanyuma iriya nkunga niba hagiraho umwe hariya undi hariya, barahari, mugende gake gake ariko murakoze. Turasozanya neza. MC yamaze kugira hano, hari umupasitori wasabye ubuhamya, urareba niba ari ngombwa. Namubwiye gusa ko igihe dufite sinzi ko byashoboka, urabaza gukoresha igihe cya 1:30 kandi biragenda neza. Murakoze. Haleluya. Telefone yivuge MC. Turaje. Yego yego. Zeru karindwi 82 22 0 22 23 86 handitseho Uwase Sandrine. Subiremo 82 23 26 86 handitsemo Sandrine. Yes. Hallelujah. Niboneye urukundo rw'umukiza, urwo rukundo nirwo runezeza. Afite izina ryiza uwo wakunze, Imana Data n'Umwana we Yesu. Nashimishijwe n'urukundo rwawe, yewe Mana nawe Yesu Kristo. Nashimishijwe n'urukundo rwawe, yewe Mana nawe Yesu Kristo. Genda imbere yawe, Umwana muto, icyo nkwiriye rwose, icyo nkwiriye ni ugufashwa rwose mu bintu byose, mu kubaho kwanjye, mu gihe geragezwa, nkomeza mwami, sinjye nyine, umbe hafi mu rugendo rwanjye. Nkomeza mwami, sinjye nyine, umbe hafi mu rugendo rwanjye. iyo ngusabye kuza, iyo ngusabye Yesu guzi wanjye, ubwo mbashaka
iboneye iboneye urukundo rw'umukiza ariwe wacu uje amaraso ayo maraso sayo mu bitu n'amaraso y'umwami Yesu ayiye yarukiranuka mu bisi bose ageza aho atanga ubugingo yarukiranuka mu bisi bose ageza aho atanga ubugingo yarukiranuka mu bisi bose ageza aho atanga ubugingo bwe. harimo itangazo ry'uwabuze umwana cyangwa se umwana uri hano ku rusengero wamaze kuvuga witwa ni umwana utamenya ikigero arimo neza ariko ni nk'imyaka nk'itanu. Uyu mwana yitwa Mugisha Logan, papa we yitwa Habimana Egide, yabuze iwabo ari ku rusengero rwa Deperi Kamashashi. Wamuzi yamubwira ko ari ku rusengero. Uyu mwana rero ari hano. Nimero wongere isubiremo. abatumvise neza nimero ushobora gutangaho inkunga ushyigikira umuryango ni 0788 23 26 86 0788 23 26 86 yanditseho Sandrine Uwase. Mwakoze mwese kudufata mu mugongo no kutuba hafi kuri uyu munsi utoroshye, ariko nk'uko twabivuze kare dufite ibyiringiro kuzongera kubona papi. Nshaka gukoresha umwanya neza, iyo minota 30 turayicamo igice. Impamvu muraza kubibona ko kuri gahunda hari ibintu birimo guhinduka. Ubundi kuri gahunda mwarimo wahawe ni uko hano Rusororo tutangira saa 8 tukasoza saa 10, ariko batubwiye yuko hari abandi ba saa 9, bivuze yuko dufite isaha imwe gusa. Ubwo turakoresha umwanya neza, batwemereye ko tuhageze mbere batwakira. Nimubona byihuse tunasohotse ntabwo ari ngombwa yuko dusuhuzanya n'ibindi, twite tugenda kare bishoboka. Ikindi twari twifuje ni uko nubwo batanze ubuhamya, ababyeyi ba papi n'umudamu we bari kutubwira nibura ijambo rimwe hano, ariko ntibiri bushoboke. Mushobora gukurikira ku batarabonetse ejo ubuhamya buri kuri YouTube, babonye umwanya uhagije. Ngiye gusoma amateka yaranze Patrick Rutangura, ukunda kwita papi. Nyuma yaho ndakira uhagarariye umuryango Mzee Karangwa, abashimire mu mwanya wacu twese. Rutangura Patrick bakunda kwita papi ni mwene Rutangura Jean na Maombi Saiba Beatrice. Yavutse ku itariki ya 14 kwezi kwa 4 1990. Bivuze ko yari afite imyaka 36. Yavukiye muri Kongo aho ababyeyi be bari barahungiye, batahukana nawe mu Rwanda mu 1994. Amashuri abanza yatangiye muri École de l'Amitié i Musanze,
ariko maternelle yari yarayitangiriye i Goma, hanyuma yarangiriza muri École Internationale hano i Kigali. Amashuri yisumbuye yize ahantu hatandukanye, ariko yarangirije muri Lycée de Ruhengeri. Amashuri ya kaminuza yayigiye muri Anna University of Technology mu Buhinde, akura impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri mu bucuruzi n'imiyoborere, Bachelor of Commerce and Administration. Yakoze imirimo itandukanye cyane cyane iy'ubucuruzi, ubu akaba yakoraga iby'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, mining, ndetse afite n'indi business ya transport, niyo batubwiye Aliane niyo wayikoraga cyane. Yashinze urugo mu mwaka w'2020 ashakana na Aliane Umutoni. Imana ibaha umugisha wo kubyara umwana w'umukobwa witwa Ishya Orla, ubu afite imyaka 4. Patrick yizeye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwe, ubuzima bwe burahinduka, twabyumvise mu buhamya. Yari umukristo hano muri iri torero rya Kamashashi ADPR. Ubuzima bwa Patrick twabyumvise mu buhamya, bwabaranzwe no gukunda abantu. Yagiraga inshuti nyinshi cyane, agakunda umuryango we kandi akawitaho mu buryo bw'icyitegererezo. Yaranzwe kandi no gufasha abantu, ariko akabikora bucece mu ibanga. Imana imuhe kuruhukira mu mahoro. Reka twakire Mzee Karangwa. Bakristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe, Yesu ashimwe. Duteraniye hano twese mu ngoro y'Imana, tuje kuyihimbaza, tuje kuyishimira, tuze kuyisingiza ku byiza byose duha, nubwo hacamo ibibi ni karemanwa, ntabwo tuzabihungira. Uyu mwanya rero duteranye turi benshi, tumaze iminsi 7 duterana kubera umwana wacu watuvuyemo, umuvandimwe inshuti Patrick mwene Rutangura Jean, umuvandimwe wacu, abandi bamubereye umubyeyi, abandi bamubereye inshuti. Amateka yaravuzwe ntawe yasubiramo kubera umwanya muto dufite, hari abari kuvuga ariko babyihanganire. Nagira ngo ufate aka kanya nshimira abashumba, uhereye ku wa mbere kugeza uno munsi twabanye nabo na korali zose nagira ngo mbashimire abashumba. Ndamushimira Karuranga yadukirigise, ariko yanatubwiye ko tugomba kwirinda, kandi twese turabizi nuko tubyirengagiza. Twari kudukangura ku byo tuzi. Twese turi abakristo kandi tuzi urupfu kuva kera, ntabwo tuzaruhungira, ariko tuzarutsindisha Kristo wemeye kuba umucunguzi wacu, wadupfira agaragaza ko tuzanazuka, kandi turabyemera. Fasha uyu mwanya rero ngira ngo mbashimire mwese ubwitange mwagize. Ngira ngo abantu bari mu rusengero hano, umushumba yabivuze ati ni igitangaza tubona abashyitsi bangana batya n'ubwa mbere. Niko twari dusanzwe tumeze guhera ku wa mbere kugeza uno munsi, hari mu ihema aho twari turi. Ngira ngo mbashimire, ubu ni ubupfura n'umutima mwiza. Dushimira Imana duhaye papi imyaka 36 nawe atapfushije ubusa. Biragaragara kubera abantu bari hano n'ibikorwa yakoze. Dushimira ko yabaye umwana mwiza, akaba imfura, akaba agiye nk'imfura kandi asanze imfura, kuko Reverend Pastor amaze kubivuga ati hari izindi mfura asanze zihari, koko hari abandi babayeho, ariko tuzasanga imfura. Uzaba imfura azazisanga, utazaba imfura ubwo ni ukuvuga rero azamenya azajya ahandi, ariko ntibikabe muri twe. Twumvise ijambo. Ikindi ni ugufatanya, nk'uko bituma umuntu wese yumva afite imbaraga. Ntawifuza gupfa, ariko umuntu yavuga ati nubwo napfa hari abandi basigaye bari inyuma. Imana isarura igihe ishakiye imyaka yayo, turi imbuto zayo, yaratubibye, tuzajya duhora dusimburana iteka. Abasigaye nongere mbashimire, dufite umwanya muto, turava aha twerekeze Rusororo, nituvayo nanone turagaruka dusubire hariya twakoreye igitaramo, niho tuza kongera kuganirira
turi bukarabire hasigaye uhoraho Imana ishobora byose uraho umugisha tuzajye duhora dufatanyije iteka ryose murakoze cyane. Murakoze cyane umubyeyi hagarariye umuryango wa Yohana. Numvaga rero dushoreje aha kugira ngo igihe cyacu tugikoreshe neza. Itangazo bamaze kuyatanga nta kintu twongeraho. Gahunda ni rusororo, ntagire umuntu ugenda imodoka arimo wenyine, mukore ko ushoboye mushyiremo abantu. Hanyuma rero tugiye gukora n'ubundi ni gahunda yo gusezera abatasezeye. Iyo twavuze ngo tuse kubera igihe dufite tugiye gusezera twese byagorana pe, byagorana kuko n'ubundi ntabwo bose basezera, ariko nibura twese abari bahari nka 80% basezeye. Abandi muri hangana kubera kurwana n'igihe, si mubyihanganira, murabyihanganye. Murakoze cyane, muhaguruke dusenge. Tumara gusenga rero dusabe Pastor Mutware aze asenge. Mushumba wayoboye Ariane igihe kinini yari abimbwiye Ariane n'umushumba we nasenge rero, hanyuma dukomeze. Mana turagushima uko mu byiza no mu bibi ijambo ryawe ridutegeka kugushima. Muri uyu mwanya tugushimiye kuko dukomezwa n'ibyiringiro kandi tugakomezwa no kwizera, nubwo iyi si itabura imibabaro n'agahinda, ariko tukwizera Mana yacu kuko ijambo ribitubwira kuko abakwizeye bose bazabona ihumure no kuruhuka basize imibabaro y'iyi si. Tugushimiye kuko wabanye natwe kandi ijambo ryawe ryahumurije imitima yacu. Nanone gahunda ziracyakomeje, tugiye kuva ngaha dukomereza hariya Rusororo. Komeza ubane natwe tubera umutekano muri byose, mu bitekerezo byacu, mu migambi yacu, mu byifuzo byacu, kandi ukomeze umuryango cyangwa se imiryango yombi yabuze umwana wabo, cyane cyane Ariane wabuze umutware we ndetse n'umwana n'imiryango yose muri rusange. Tugushimye kuko ukomeza kutujya imbere kandi ukatwihanganisha mu byiringiro byuzuye by'ijambo ryawe bitangwa n'umwuka wera. Niko tubisabye kandi turabyizeye kubikora mu izina rya Kristo umwami wacu, amen. Amen. Muradufasha n'ubundi bashumba bajya imbere, hanyuma uyu ni umugeni. Biba bisaba ko abantu bahagarara tukawugomba icyubahiro, tuba tugomba icyubahiro cyawo. Abatarasohoka mwakwihangana gusohoka, hanyuma tukabaza gutambutsa uyu mubiri ufite agaciro gakomeye cyane kangana na Patrick. Rero ni umugeni wa Yesu. Abashumba mujya imbere, hanyuma ashinzwe protokole mubikore neza, hanyuma abaririmbyi mukomeze muturirimbire. Ariko nayo nekeje kuri 211 ivuga ngo tuzaririmbira mu ijuru. 211 tuzaririmbira mu ijuru. Hanyuma mudufashe muri protokole babyihutishe, iminota yacu idashira hano. Tuzaririmbira mu ijuru indirimbo z'abakijijwe, tuzongera kubabara. Twateguriwe na Yesu, twasezeranijwe n'Imana,
aheza ijuru tuzahurirayo bagenzi aheza ijuru tuzahurirayo bagenzi umushoferi utwaye imodoka ya korobiyari baramushaka ku modoka. Nongere nsubiremo, umushoferi utwaye imodoka korobiyari baramushaka hanze. Murakoze. tuzaririmbira mu ijuru indirimbo z'abakijijwe nituzongera kubabara tuzashira agahinda kose aheza aheza